Muri ab'agaciro mwese abakurikira uyu muyoboro Rugigana Kiyonga Official. Nimwe bantu b'ingenzi ubundi. Nimwe mu ntera courage iyo mbonye mwashyizeho ka like ku mubare muto wanjye wa subscribe, numva nezerewe cyane. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho umwandiko wa Joriji Baneti. Ndabizi hari benshi nibukije mu bize mu mwaka wa kane w'amashuri abanza mu bihe byo hambere. Kadutangire. Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi, atazibuzega. Arashaka, aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nkaho yagatashye aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntaziwe, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi, wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Puh! Dore ndajya kuntyariza iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse atera hejuru ati: "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe, wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyono jya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji aragenda. Ubwo abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyitera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yobobobobobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza kuyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira. Noneho ndahebye, cyono jya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye. Hogi hogi hogi, igikono nacyo kiramuhima kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati: "Shuhu, Joriji we, nibakureke, uri inka mu zindi, nanjye ngo uri inka. Ashwi nayo ntuyigejejeho, nkuye amaso, sinzasubira kukwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukababazwe nuko ngutuka, mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare ucaniye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo menshi ataza kubishya umufu." Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono ahutagira umuriro, acucagira amazi make muri ya nkono. Bigezeho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurango uratunguye. Ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yashiriye hasi. Atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica." Warwana nubwo kwantuza, kandi niko bimeze. Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko akurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya ya divayi. Mbabarire. Inkoko yarariraga imwikanze irakokoza. Baneta yumvise ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenye utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga, ayitera bigeza umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi, iracuranguka. Abonye ayishe, arataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi, nyina arashyira araza. Mama: "Joriji, Joriji, urihe?" Joriji: "Ndi hano, mbundikiye amagi kuko nishe ya nkoko." Mama we: "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" Joriji: "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." Mama: "Wangije ifu ute?" Joriji: "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari imaze kumena." Mama: "Wamennye divayi yose yari mu wamennye divayi yose yari mu idebe?" Wa mwana wo kwantuza neza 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 neza. Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheru heru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti. Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko. Joriji Banete amwoma mu nyuma, bwari bumaze guhumana. Umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza. Wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye, aramukomera ati: "Urajya hehe Joriji we? Pfa gusiga uhishe urugi." Nuko Baneti arakimirana n'imuhira, agira rwa rugi arushikanuza ku muryango, aruterera ku mutwe, akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma abona Baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati: "Iri ni ishyano ndarikikane noneho." Mama wa Kizeze we ni mama ati: "Wa Kizeze we, ninde ukubwiye gushikuzaho urugi?" Joriji: "None si wowe umbwiye ngo ndushike?" Mama: "Sinari nkubwiye ko urukururiraho gusa kugira nibura dusige twegetseyo ku muryango." Joriji: "Nuko rero numvise nabi, none se mbigire nte?" Mama: "Shyuhuhu, ni ishyano rimwe ribi ritagira gihanura." Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha, nuko abwira umuhungu we ati: "Turashize, reka twurire igiti. Abo wumva ni aba nijoro." Ibisambo bigeze munsi y'igiti bitangira guteka no kubara amafaranga byibye. Hashize umwanya Joriji abwira nyina ati: "Mawe ndakubwe, ndumva ashaka kandi sinshobora kwihangana." Mama: "Ikomeze wakirogewe batatwica." Joriji: "Sinabishobora kandi sinagerageje kwihangana kera gake, uruhago rurenda guturika, biraba uko byakabaye." Agize ngo Ararekura, inkari zose ziboneza muri ya nkono y'ibisambo. Naho bya bindi, ego ko ngaho rero imvura yagwa se irahise uno mwanya, ahari n'intonyanga ntacyo bitwaye, ariko ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitayeho, byikomereza kubarura amafaranga. Nacyo cyari kibibabaje ngo hatagira ikizimba ikindi mu mibare. Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati: "Ntabwo urugi rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mutsi, ndumva rwenda kunshika." Nyina aramutwama ati: "Rukomeze batatugirira nabi." Urugi rumanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pi! Umutima ubihubukamo, bikwirwa imishwaro, byiruka amasigamana, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, bigenda bitarura inyuma. Bimwe biti: "Twakurikiwe," ibindi biti: "Ijuru rigiye kutugwira." Joriji na nyina babonye byirutse, bamanuka ubwo batangira kuyaburagura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kurwikorera, basubira imuhira bishimye. Hari igihe umwana w'ikigoryi akiza nyina. Aha umusomyi n'ibiserukaja. Indirimbo ni iya Orchestre Umuriri, umwanditsi ni Reji y'Icapiro ry'Integanyanyigisho z'Amashuri Abanza. Mugire amahoro.